Abarwayi badukurikiye ntibakire, ababuze abana babahe, abafite ibibazo bikemure, abafite intambara zirangize. Rezeredo umugisha Imana yakubwiye ntiyawukwimye, ahubwo uri hafi yacu. Ni uko muri ino minsi tutari kuhabona neza aho uri, ariko Imana niduhumura buri wese arabona ahantu hari umugisha we. Turabashuhuje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kirisito. Muri kumwe n'umukozi w'Imana ubakunda, ari aho ujya ukunda gutambutsa ijambo ry'Imana kuri cano Mukakarangwa TV. Abo mu Rwanda n'abo hanze turabashuhuje mwese mu izina rya Yesu, mugubwe neza. Tugiye kumva icyo Imana yashyize ku mutima wanjye, ariko mbere ya byose turagira ngo tubanze twiragize Imana. Reka dusenge Imana. Mana Data, turagushimiye, Se w'Umwami wacu Yesu Kirisito, Imana ishobora byose, Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Isa nkingi turagushimiye, hura ibyiringiro by'abakwizera. Umunota nk'uyu turakubashye, kuko uri umukozi w'umuhanga, waturindiye mu gihugu cy'u Rwanda, warinzemo n'abera batandukanye, abo hanze warabarinze. Iyi saha uratwemerera tubashije kongera guhura twumva ijambo ryawe. Twemerere mbere ya byose weze ubugingo bwacu, kimara kutweza utwumvire, kuko uri Uwiteka Imana wicaye ku ntebe y'imbabazi. Warababaye turababarirwa, urabambwa turabamburwa Yesu. Uko niko twinjiye mu kanya keza ko kwezwa nawe. Kimara kutweza utwumvire, kandi ijambo tugiye gusoma ribe iry'umugisha, kandi utubere byose, kandi uze udushyigikire muri iri jambo. Uyu mwanya uze wivange mu byacu, udahari nta cyakorwa. Tugushimiye ko ubanye natwe, kandi kuri kumwe natwe ibihe byose, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen. Dutangire turirimbana umuririmbyi wa 32 mu gushimisha. Umuntu wese turi kumwe amukurikire, ndumva ari kumfasha muri iyi minsi. Mwamutuvubira imvura nk'uko wasezeranye, twumva twumye mu mitima, uduhembuze imvura, utuvubira imvura iyo umugisha wawe, haze agurujojo duhe umuvumbi wawe. Mwamutuvubira imvura yaduhembura rwose, twumva mu matwi irahinda, uyidusozeho. Utuvubira imvura iyo umugisha wawe, haze agurujojo duhe umuvumbi wawe. Mwamutuvubira imvura iducuncumukeho, tuje guhabwa umugisha wadusezeranije. Utuvubira imvura iyo umugisha wawe, haze hagurujojo duhe umuvumbi wawe. Mwamutuvubira imvura icyama ikagwa vuba, ubu tukiri ku mavi tukigutakambira. Utuvubira imvura iyo umugisha wawe, haze. Urujojo dumuvumbi wawe. Amina, haleluya. Turirimbye umuririmbyi mwiza uri kumfasha muri iyi minsi. Uyu muririmbyi yararirimbye aravuga ngo Mwami tuvubira imvura. Haleluya. Aravuga ngo abantu bamaze kugumuma. Aravuga ngo Mwami ngo tuvubire imvura. Ahantu hahoze haza urujojo, noneho nuvubiye indi mvura harahita hahinduka umuvumbi. Imana ishimwe. Aya masaha n'uyu munota ndagira ngo ufatanye nanjye kwinginga Imana ahantu hazaga urujojo kano kanya haboneka umuvumbi. Arangije araririmba ngo Mwami noneho tukimara kutuvubira imvura, noneho turabona no guhabwa n'umugisha wadusezeranije. Hari umugisha Imana yagusezeranije, ariko aka kanya ndagira ngo dufatanye nawe kwibutsa Imana. Imana ikimara kugushyiraho umuvumbi w'iyo mvura, haleluya, mubona uburyo imvura y'umuvumbi nta muntu ushobora gutinyuka kuyigendamo kuko yanyagirwa pe. Ariko utujojo ushobora kugendamo gakeya ukajya ahantu runaka hafi aho ngaho ukabanguka. Ariko arangije aravuga ngo noneho ku gitero cya nyuma ngo Mwami utuvubire imvura. Ubu nonaha tukiri ku mavi tukigutakambira. Haleluya. Ngo ubu nonaha tukiri ku mavi tukigutakambira. Nawe kano kanya waba uri mu Rwanda waba uri hanze, igusanga ukiri ku mavi ukiri kuyitakambira. Ntabwo no muririmbyi yavuze ejo, nanjye sinkwifurije ejo, ahubwo uyibone nonaha ukiri ku mavi uri kuyitakambira. Imana ishimwe. Haleluya. Aravuga ngo noneho ngo ni aka kanya, ubu ngubu nonaha, nawe nonaha ngaha Imana igusange ku mavi yayo. Haleluya. Ukiri kuyitakambira. Haleluya. Ukiri ku mavi. Haleluya. Ukiyihimbaza. Haleluya. Ukiyinginga. Igusanga ukiri mu butayu, igusanga ukiri mu yakwiyiriza, igusanga ukitegereje, ugitegereje hahandi. Ariko bibe none ahangaha. Imana ishimwe. Ntibitinde cyangwa nanjye ntibitinde, ibiduye tukiri ku mavi. Imana ishimwe. Haleluya. Aravuga ngo kandi Mwami ngo tuje no guhabwa umugisha dusezeranije. Ngwino nawe. Haleluya. Nanjye ninzi basogokuruza bacu Imana yabahaga umugisha, buri wese yabaga afite umugisha we, nta muntu wigeze asangira n'undi umugisha. Tubona ko na Aburahamu na Loti bagiye gutandukana, hari ikintu Imana yakoze. Aburahamu yari yarahamagawe wenyine, ariko Loti aramukurikira umuvandimwe we, abura ukuntu amubwira ngo sigara kandi ari umuvandimwe we. Ariko Imana yanga gusohoreza amasezerano Aburahamu akiri kumwe na Loti, kuko batari bahamagariwe rimwe. Yari yahamagaye Aburahamu, niko kugenda ica mu nka, abashumba batangira kugirana ibibazo. Aburahamu akimara kubyumva yatandukanye nawe yirinda ikibazo, ariko mu by'ukuri Imana yagira ngo isohoze ibyo yavuganye na Aburahamu ari wenyine, kuko umuhamagaro wari uwa Aburahamu. Nawe rero kano kanya igusanga aho uri, Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Mfite ijambo ry'Imana riri mu Itangiriro ibice 21, ariko intego y'ijambo mfite ni intego ivuga ngo Imana iduhumura amaso turebe umugisha wacu. Imana iduhumura amaso turebe aho umugisha wacu uri. Umugisha si wagiye kure, umugisha ntiwabuze, umugisha Imana yakubwiye ntiyawukwimye, ahubwo uri hafi yacu. Ni uko muri ino minsi tutari kuhabona neza aho uri, ariko Imana niduhumura buri wese arabona ahantu hari umugisha we. Imana ishimwe. Reka dusome Itangiriro 21, turava ku murongo wa 8. Sara asendesha Hagari na Ishimayeli. Umwana arakura aracuka. Ku munsi Isaka yacukiyeho, Aburahamu ararika abantu benshi arabagaburira. Sara abona umuhungu wa Hagari Umunyegiputakazi we yabyaranye na Aburahamu abaseka. Nicyo cyatumye abwira Aburahamu ati: "Senda uyu muja n'umuhungu we, kuko umuhungu w'umuja atazaraganwa n'umuhungu wanjye Isaka." Ibyo by'uwo muhungu we bitera Aburahamu agahinda kenshi. Imana ibwira Aburahamu iti: "We kugirira uwo muhungu agahinda n'umuja wawe. Ibyo Sara akubwira byose ubyumvire, kuko kuri Isaka ariho urubyaro ruzakwitirirwa. Kandi umuhungu w'uwo muja nawe nzamuhindura ubwoko, kuko ari urubyaro rwawe." Aburahamu azinduka kare kare, yenda umutsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi, abiha Hagari, abishyira ku rutugu rwe, amuha n'uwo mwana aramusenda. Avayo azerera mu butayu bw'i Berisheba. Ya mvumba ishiramo amazi, arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nk'aho umuntu yarasa umwambi, kuko yibwiraga ati: "Ne kureba umwana wanjye apfa." Yicara amwerekeye, atera hejuru ararira. Imana yumvira ijwi ry'uwo muhungu. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari, aramubaza ati: "Ubaye ute Hagari? Witinya, kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Haguruka, byutsa umuhungu mufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye." Imana imuhumura amaso, abona iriba, aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza umuhungu we. Nuko Imana ibana n'uwo muhungu, arakura, atura mu butayu, aba umurashi, aba mu butayu bwitwa Parani. Nyina amusabira umunyegiputakazi. Amina. Dusomye amagambo maremare, ariko intego nari mfite niyo kuduhumura tukabona umugisha. Aburahamu umudamu we Sara yatinze kubyara, abyarana n'umuja. Ariko uyu muja nibwo babyaranye, Imana yitegereje Aburahamu, yitegereza umubabaro Sara yari afite. Mu by'ukuri Sara akiri mu kigeragezo ntabwo yabashaga kuba yavuga, ntari kubwira Aburahamu cyangwa ngamubwire ngo irukana umuja. Ariko igihe Imana yamuhereye ijambo kigeze, haleluya, abasha gufata ijambo. Nawe Imana ndagira ngo nyigusabire igihe cyawe kigere, ubashe kubona ijambo ubwira umuntu kwitegeye muri iyi minsi. Haleluya. Noneho Aburahamu abona igihe ngo barabyara, bamaze kubyara, muzi ko Imana yabwiye ijambo rikomeye cyane Aburahamu, iramubwira ngo nzakuguza nguhe urubyaro. Ibwira Sara imusezeranya umwana w'umuhungu. Sara arangije we ntiyahita abikurura cyane, ariko amaze kubyara hari ijambo yavuze, aravuga ngo Imana iransekeje, kandi n'uzabyumva wese azasekana nanjye. Haleluya. Amaze kubyara rero niwe atangiye kubona yuko Imana imuhaye ijambo, ariko ntabwo yigeze agira ngo agire icyo abwira Aburahamu umwana akiri mutoya, ntabwo yigeze agira icyo abwira Aburahamu umwana atarageza igihe runaka. Yarakomeje ategereza Imana. Haleluya. Harangije Aburahamu ngo abonye igihe cyo gucuka k'umwana kigeze, atumira abantu baraza bararya baranywa. Arangije Sara abona yuko umwana w'umuja atagomba kuraganwa n'umwana w'isezerano, ahita abwira Aburahamu ati: "Aburahamu, uhereye kano kanya senda Hagari, kubera yuko umwana w'umuja atazaraganwa n'umwana w'isezerano. Nawe uyu mwanya Imana ikwirukanira ibiri kwitambika mu mugisha wawe, Imana ikwirukanganire ibishaka kugira ngo bifatanye nawe mu nzira waruhiye, cyangwa bigukure mu nzira waruhiye, aho kwiguhuze n'umugisha wawe, ndetse iguhuze n'amasezerano yawe." Aburahamu arangije arababara cyane, ababazwa n'uko umugore amubwiye ibyo gukora. Ariko mu by'ukuri Imana yashyigikiye Sara, ibwira Aburahamu ngo ibyo Sara avuze bikore, ariko wabikora wagira, kuko uwo muhungu aguturukaho nzamugirira umugisha, kuko aturuka ku izina ryawe, kandi nawe azakomera. Bukeye mu gitondo, Aburamu yumviraga Imana, yaramubwiraga agahita akora icyo Imana imubwiye. Natwe Imana iduhe kwiyumvira muri iyi minsi, tureke kubona yuko itinze ngo ducike intege, tubone ko nako turi gusenga itari gusoza ibyavuganye natwe, ahubwo tugire imbaraga no gutegereza uko yari ikerera cyari n'uyu munsi ntaho yagiye. Aburahamu arangije gafata imvumba, haleluya, ashyiramo amazi, arangije arihuta. Amaze kwihuta arabapfunyikira, arababwira ati: "Nimugende." Barangije rero niko gufata inzira, baragenda, batandukana na Aburahamu, bava mu byo kurya, ya mvumba barayitwara, baragenda. Bageze mu butayu, ya mazi aza kubashirana kuko bari kuzerera mu butayu. Amazi rero yamaze kubashirana, umwana, umugore abona umwana agiye gupfa, ngo amwicaza nk'aho aramwitegera, nk'aho umuntu yarasa agatera nk'umwambi. Arangije ararira, amarira ye agera mu ijuru ku Mana. Amaze kuhagera, Imana ituma marayika, aramuhamagara, aramubwira ngo nahumure. Arangije kumuhumuriza, aramubwira, aratubwiye ngo amuhumura amaso. Uwiteka ahumura amaso Hagayi, abasha kureba iriba. Mu by'ukuri iryo riba si uko atari ari kurica iruhande, ariko yari agihumye amaso. Iryo riba iyo ribona kera ntabwo yari gutaka, nta nubwo inyota yari kwica Ishimayeli, ariko yari ahumye amaso, azi ko nta mazi ari muri icyo gice barimo, kandi riba yari ariri iruhande. Ariko Imana ngo iragenda iramuhumura. Imaze kumuhumura abona iriba, avoma amazi, aho umwana we arakura, ntiyaba agipfuye, arasohoka. Imana muri iyi saha ndagusabiye ngo nawe iguhumure, ikwereke iriba ryawe, iriba rijyanye n'ukuri kuyisaba muri iyi minsi. Niguhumurire, ikwereke. Nimara kurikwereka urabasha kuvoma amazi akugirira umumaro. Abantu benshi bananiwe gutegereza, ariko nuko amaso yacu ahumye. Imana niduhumura turamenya umugisha wacu aho uri, tuwushyikire. Imana ihabwe icyubahiro. Imana iguhumura amaso, nanjye Imana ihumura amaso, mbona iriba, mbashe kumenya icyo gukora. Nicyo mbasabiye muri aya masaha, kandi ni nabwo butumwa Imana yampaye bwo kubwira abantu ngo muri iyi minsi abantu nibasaba Imana ibahumure, babone aho umugisha wabo uri, kuruta uko bari kuvuga yuko yababeshye cyangwa yatinze. Ahubwo turahumye, iduhumure. Imana ahumuye Hagayi, nawe niguhumure kano kanya, ubone amazi ubeho, cyangwa se ubone icyo ukoresha mu rugendo urimo. Imana ihabwe icyubahiro. Iryo jambo ni ry'Imana ashyize ku mutima wanjye, reka turisengeremo. Turakunezererewe Data, wabanye na Aburahamu, bana na Hagayi na Ishimayeli mu butayu bari kuzerera, ariko bari bapfuye kuko bari bafite inyota, babuze iriba. Ubahumuye babona iriba, banywa amazi, bakomeza urugendo. Duhumure natwe tubashe kureba aho ibyacu biri, duhumure tubashe kureba aho amasezerano yacu ari, duhumure dufate umugisha wacu aho uri, kandi udusubirize ibyifuzo uciye muri iri jambo waciyemo uhumura amaso ya Hagayi arareba. Humura umuntu wese udukurikiye, humugisha kandi n'umuntu wese udukurikiye. Abarwayi badukurikiye ntibakire, ababuze abana babahe, afite ibibazo bikemure, afite intambara zirangize. Rezeredo naniya rizo pemenebo. Data, abarwaye, ibimuga ubigirire neza, umuntu wese ube mu mwanya we, kandi umwiyereke bushyashya, ndetse utegeke ibintu byose bikumvire, hanyuma umuntu wese abone imbaraga zawe. Dusengeye umuntu wese urwaye, yaba kanseri, yaba indwara zidakira, utegetse ko akira akabasha gukomeza urugendo rugana mu gihugu cyo mu ijuru. Tugusabye ko utanga umugisha, kandi umuntu wese ukamwiyereka, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen.